Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izaherako ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Yesu ashimwe bene data, shalom shalom. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Ni Marie Chantal, ni mugire muri programme Saveur Divine. Uyu munsi turimo kuganira nkuko bene data batangiye muri iki cyumweru ku ijambo riri muri Yobu ibice 14 umurongo wa 7 kugeza ku murongo wa 9. Amagambo avuga ngo erega hariho ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe cyongera gushibuka kandi kikajya kigira amashami y'ibitontome, nubwo umuzi wacyo usazira mu butaka n'igishyitsi cyacyo kigahera mu mukungugu, iyo cyumvise amazi cyongera gushibuka kigatoha nk'igiti kikiri gito. Amen, haleluya. Turi ku ijambo ryiza cyane, ijambo twese dukeneye, ijambo ryo kugira ibyiringiro. Amen. Ku muvugabutumwa watwigishije mu minsi itambutse yarivuzeho iri ijambo rivuga gutegereza, kugira ikintu utegereza cyiza nubwo uri mu mubabaro, nubwo uri mu ngorane zitandukanye, ariko ntibiguherane, ahubwo ugatekereza yuko nyuma yaho hari icyiza uzabona. Amen. Ku bakunda Imana, ku bashaka Imana, ibyo bitubereye ubuzima, kuko turabizi yuko ibyo ducamo, ibyo tubona, nubwo byaba bimeze bite, ariko duhora dufite uyu mutima wo kumenya ngo Imana yacu irashoboye. Haleluya. Yobu, iyo tumwitegereje ugasoma amakuru ya Yobu, usanga yarabaye icyitegererezo mu kuba umuntu wamenye uko yifata mu gihe cy'ikigeragezo, kuko uhereye mu bice bibanza hari aho usoma ugasanga uko bamubwiraga amakuru y'ibyabaye, ko abana be bapfuye, ko amatungo ye anyazwe, ko ibintu bye bimushizeho, yagize umubabaro bisanzwe, kuko birumvikana. Ntabwo wabura abana ngo ureke kubabara, ntabwo wabura ibyo waruhiye ngo ureke kubabara, ariko nta na hamwe yigeze atuka Imana, nta na hamwe yigeze areka gushima Imana, ahubwo yahagaze muri rya jambo rivuga ngo dushime Imana mu bibaho byose. Haleluya. yarabishoboye ashima Imana, avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo ibi byose ni Imana yabimpaye, niyo yabimpaye, navuye mu nda ya mama ntacyo nzanye, kandi nzanasubira no mu nda y'isi ntacyo njyanye. Byose abishimira Imana, arashima. Hari naho byakomeye amaze gukorwa no ku mubiri we, abembye, abaye iciro ry'imigani, ngo n'umugore waramubwira ati rwose watutse Imana ugapfa ikakwica, ariko aravuga ati oya ntago nabikora, ibyo sinabikora. Ntago Imana yaduha ibyiza ngo n'igihe cy'ibibi niba kibayeho ngo tuyituke. Ngo Yobu aguma kubaha Imana, ngo nta kibi kigeze gituruka mu kanwa ke ngo agiherereze ku Mana, avuga ati Imana nayo irahemutse, n'ibyo nakoze nuko n'abamukiranutse. Oya, yagumye kuba inyangamugayo. Haleluya. Muri ibi bice rero 14 ni igitangaza. Yobu yagiye ahanura akavuga ibintu mu gihe cy'umubabaro, akabivuga. Ubu iyo ubisomye ukibuka nuko amakuru ye yarangiye, niho tubona ko ibintu yavugaga byaje kumusohoraho.
byaje kumubaho biraba. Ibyo byiringiro yagize mu gihe cy'agahinda, mu gihe cyo gutabwa, mu gihe cyo kubura abana, mu gihe cyo kuba iciro ry'imigani, mu gihe gikomeye, Imana yarabibonye irabyumva. Haleluya. Byanyigishije ikintu gikomeye cyane, namwe nshaka kubasangiza turimo kwiga aya magambo. Avuga ngo mu gihe cy'umubabaro, mu gihe cy'agahinda, mureke dusabe Imana kugira ngo idushoboze kwatura ibyiringiro byacu. Dushobora no kuba tubibona ko ukabona ntaho byari cyangwa ukabona nta nubwo ubyumva neza, ariko nyine kwizera ni uko. Ariko twature amagambo meza y'ibyiringiro, twature ibyo byiringiro byacu, twature amagambo yo kwizera. Umenye ngo aho uri aho ngaho, ariko Imana yacu ifite ubushobozi bwo kuhagukura, ikaguhindurira amateka, ikagukorera n'ibindi. Yaratuye amagambo arabivuga. Ukurikije ibyari bimaze kumubaho, nawe yari atemwe. Ubuzima bwe, ubuzima sante bwari bwakozweho. Abana be twagereranya n'amashami yari yatemwe. Ubutunzi bwe yari imyaka myinshi byari byagiye. Yari yaba icyubahiro cye cyari cyakozweho. Mbega nta hantu yari asigaye, yari ameze nabi. Yari ameze nk'iki giti uko arimo kukivuga, ariko arahanura avuga ikintu. Aravuga ngo icyo giti rero nubwo cyaba kimeze gutyo, ngo n'imizi yacyo yasaziye mu butaka, n'igishyitsi cyacyo kigahera mu mukungugu. Ibintu nuko kwizera ko yari afite, yizeraga Imana akabibona nkaho koko nubwo kwizera no kwikurikira no kugira gute bitamubujije kugira izo ngorane, ariko akabigumana nubwo ari ibintu abantu barimo no kumubwira ko ntacyo anabibeshya atigeze yubaha Imana, ahubwo irimo kumubaho ari igihano. Ariko yarakomeje aravuga ngo hari ikintu azi. Ingwiyo ubwo buzima, reka iki giti cyatemwe tubigereranye n'ubuzima. Ngwiyo cyumvise amazi. Haleluya. Amazi tugereranya n'ijambo ry'Imana. Amazi tugereranya n'igihe Imana, igihe cy'Imana ishyiraho iherezo ku kintu, igategeka ibindi bihe bishya. Hari ijambo ryo muri Ezekiyeli ibice 47, niho hantu havuga ngo hari uruzi yeretswe ngo ruri munsi y'intebe y'Imana, ngo amazi ava muri urwo ruzi, ngo ahantu ageze haba ubuzima, ahantu ngo ibintu byari byarapfuye bikongera bikabaho. Agira aya mazi niyo Yobu yavugaga. Ubuzima bwatemwe, ubuzima butagifite isura, ubuzima butagifite uburyohe, ariko igihe cy'Imana iyo kigeze, Imana igategeka igahindura ibihe. Haleluya. Burongera bukabaho. Yobu yarongeye abaho. Yobu yarongeye agarura ubuzima. Yobu yarongeye arabyara. Yobu yarongeye aba umutunzi. Yobu yarongeye icyubahiro cye kibaho, ndetse nk'Uwiteka amuhira ubwa kabiri kuruta ubwa mbere. Ni amakuru meza. Ariko mu gihe cyose usomye aya magambo, usanga Yobu yaragumanye kwizera Imana. Hari naho yavuze, aravuga mu bice 27, aravuga ngo gukiranuka kwanjye ndabikomeje, nkomeje kuba inyangamugayo. Arabikomeza, aravuga ngo nta kibi, ntabwo azemera ko hari ikibi kimushinja akiriho. Arakomeza yizera Imana. Haleluya. Mu bice 19 arabihamya, kuko ibyiringiro bye ntibyari bigarukiye kuri ubu buzima bwo muri iyi si by'umubiri n'ibindi, ahubwo ibyiringiro bye byaranambukaga. Arahamya, aravuga ngo hari ikintu azi neza, ngo nuko umucunguzi we ariho, ngo kandi amaherezo azahagarara mu isi. Arabihamya, aravuga ngo umubiri we numara kubora, namara no gupfa, umubiri ugapfa ukavaho, ngo ariko hari igihe kizagera akabona Imana, akayibona n'amaso ye. Ngo muri uko kubivuga ngo agira urukumbuzi. Yobu yabaye umuhanuzi w'ubuzima bwe mu kigeragezo. Ndasenga mu izina rya Yesu ngo Imana mu gihe cyo kugeragezwa, mu buzima waba urimo ubwo ari bwo bwose, ibyo warimo gucamo ibyo ari byo byose, ngo Imana iguha amagambo y'ubuhanuzi, wongere wihanurire. Nubwo utabona abaguhanurira, ariko wihanurire. Uterwe urukumbuzi no gutegereza ibyo bintu, ibyo byiringiro, ibyo bintu urimo kumva, kuko hari ibyiza nyuma y'uwo mubabaro. Hari ibyiza tukiri muri iyi si, Imana ishobora kubikora, ariko niyo twanayivamo hari ibyiza ibyiza birakomeje. Reka rero
nk'uko Pawulo yabwiye abatesalonike ntitubabare nka ba bandi badafite ibyiringiro. Kubabara byo ni ibintu tutareka kubabara. Iyo hari ibibabaje umuntu arababara. Hari n'ijambo nakozeho ubushakashatsi ndibaza nteko ijambo ryo kurira, mbega kurira ni ubugwari, kurira ni ukuba umunyantege nke, kurira ni ukutizera, ariko nza gusanga ijambo ryo kurira naryo tuyifata uko ritari. Ariko kurira ni igihe cyose hari ibintu bije bifite imbaraga nyinshi, ni ibintu Imana yashyizeho, ni uburyo Imana yashyizeho busanzwe bwo gutuma umutima utuza, kugira ngo ubwo buremere bw'ibyo bintu butakonona umutima n'umutwe n'ibindi. Ariko ni uburyo busanzwe. Rero igihe cyo kurira jya uririra Imana ariko urira ufite ibyiringiro, n'igihe cyo kubabara ubabara ariko ufite ibyiringiro, ariko ugirire ijambo rivuga ngo ibi siko bizahora. Haleluya, kuko Imana yanjye irashoboye. Bene data, Imana ibahe umugisha, bene data, Imana ibagenderere, kandi mumenye ngo ibyo mwizera mukabyatura muzabibonesha amaso yanyu. Mukomeze kugira ibyiringiro no kwizera Imana, kuko Imana ni data kandi Imana iradukunda. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu, amen.